Meze bite se? So uyu munsi ngiye gukorera abantu surprise mbariri imbere batabizi hara muri free zone. Turebe ukuntu biza kugenda. Never know. Uri inseko yanjye, uri ibyishimura amahoro yanjye. Niyo mpamvu udahari, umutima uhinduka igishushungwa. Oh, nanjye gerageza kwiyumanganya, ngashaka ibimuza ariko bikanga. Kuko na sekonda ryashira naguteye wakatima. Uri umwuka mpumeka, mera nk'uwabakirigise ibyishimo bikanyishaagafoto musazaumuzawe zose narazi ndakukumbuye. Ndakukumbuye amasaza aratemba. Iyo ngukumbuye ntabwo bizankora urukundo shyira umutima mwiriwe umeze neza. Twifuje kubaririmbira uyu munsi. Turaririmbire akahe? Hari ako muzi kanjye nk'akabaririmbira. Ririmba ndagukumbuye. Ndagukumbuye, ok. Ndagukumbuye, ndagukumbuye, amaso zaratemba, iyo ngukumbuye. Ntibyashobokaga ngo nguruke ngusange, maze nibera aho uri abayizi. Ntibyashobokaga ngo nguruke ngusange, maze nibera aho uri. Hari akandi kugira ngo ngende kupete uyu mukanya mapupete tesikokete simaga kukureba kukureba njyewe nza kubera uwo wifuza. Ntabwo bizangora kubw'urukundo shyira umutima hamwe, shyira umutima hamwe. Tukaririmba noneho mapupete tesikokete simaga kukureba kukureba njyewe nza kubera uwo wifuza. Ntabwo bizangora kubw'urukundo shyira umutima hamwe, shyira umutima hamwe. Murakoze cyane. Uri inseko yanjye, uri ibyishimura amahoro yanjye. Yashira naguteye wakatima. Yeah,
mpumeka mera nkuwa bakirigise ibyishimo bikanyica iyo ngukubise amaso ndakukumbuye iyo ndakukumbuye amasaza ya nubwa mbere mbikoze bino bintu ntabwo nari nzi ukuntu bishobora kugenda ubutaha tuzabigira cyane ntabwo ubwoba bwabura ko ntabwo uba uzi ukuntu biri bugende ariko icyiza ni kimwe ndifuza kubabwira ko albumu ni tariki 12 ku cyumweru ndifuza ko umuntu wese wakoze subscribe kuri channel yanjye ya YouTube yaza kuri Zana Talent akagura album mwikanga buri kanya mwumva ijwi ryawe batunguye ko ntabwo bari babizi ibintu bitateguwe nyine biba bifite ukuntu ari byiza umuntu asaba indirimbo yifuza umuntu agasaba indirimbo imuje ku mutima yihuta hafi sinavuga ko biba ari byiza kuruta nyine ni byiza cyane ni byiza nabikunze nina byiza kugenda mu mujyi gutya nabyo ni sawa so BG gahunda rero ni ukuvuga ngo ni gutyo ni ukugura album bayisanze hehe ni ukujya kuri www.zanatalent.com ubundi ukagura album ni 5,000 byonyine kandi nizere ko muzagura muri benshi ndabizeye ni mwe bantu banjye nizeye ndakukumbuye yeah.